Witwa Claver Ntoyinkima usanzwe yobora ba mukerugendo muri parike ya Nyungwe kuri wa kane yashyikirijwe igihembo ni igihembo yatsindiye cyo ku rwego mpuzamahanga gitangwa n'ubwami bw'Ubwongereza ku bufatanye na Task Conservation Award mu kurengera ibidukikije ni igihembo akesha ibikorwa byo kurengera no kumenyekanisha inyoni zo muri parike ya Nyungwe ni igihembo kandi yashyikirijwe n'igikomangoma cya Wales Prince William Claver Ntoyinkima yanashinze kandi ama club y'abanyeshuri abakangurira kurengera ibidukikije ku buryo hari n'abarangije kwiga bakora akazi k'ubugide kugira ngo bajye basobanurira abakiri bato ubwoko bw'inyoni ziba muri Nyungwe. Usibye ibi Claver yanashinze koperative ebyiri mu murenge wa Rangiro mu karere ka Nyamasheke aho avuka imwe niy'abahoze ari ba rushimusi indi niy'abangizaga ishyamba rya Nyungwe n'abayihigagamo inyamaswa zibitera n'indi y'abafasha rero ba mukerarugendo mu gutwara imizigo batembera mu ishyamba.